ijambo mu buzima. Ijambo riba rigizwe n'inyuguti, inyuguti ziba zirimo ingombajwi n'inyajwi. Ibi ijambo kuko rifite icyo risobanuye, umuntu akagomba kumva ko rifite igisobanuro. Uruhererekane rw'amajambo ruba ari interuro. Interuro nayo iba ifite igisobanuye kuko iba igizwe n'amagambo menshi, nayo iba ifite igisobanuro. Akenshi na kenshi mu buzima bwacu, ijambo rishobora kuba ryiza cyangwa ribi bitewe n'icyo barikubwiye rishatse kuvuga kuri wowe. Ariko akenshi dushobora kubwirwa amagambo ari meza kuri twe ari twe twabyiteye, cyangwa se tukabwirwa meza kuri twe atari twe twabiteye. Dushobora no kubwirwa amagambo mabi kuri twe ari twe twabyiteye cyangwa tutabyiteye. Dushobora no kuyumva cyangwa bikatubaho byaturutse kuri twe cyangwa bitaduturutse. Ariko akenshi na kenshi amagambo aba meza iyo wabigizemo uruhare, akaba n'amabi iyo wabigizemo uruhare. Ariko hari ibiza bikaza ari n'ibiza bikugwiririye utari ubizi. Tuvuge mbese wagize ibyago wabuze abawe, tuvuge mbese icyorezo kiraje gitwaye abantu, tuvuge mbese hari ibintu byinshi bije bibabaje kuri wowe utagizemo uruhare. Icyo gihe amagambo ababaye mabi kuri wowe kandi utabyiteye. Ariko mu gihe bazakubwira ngo reka kwica itegeko ukarya icyo ubizi, icyo gihe amagambo azababaye mabi kuri wowe ariko wabigezemo uruhare. Amagambo 15 akunda kuvugwa n'abantu mu gihe bahuye n'ibibazo byinshi kandi bari mu gihe cy'akababaro. Akenshi na kenshi bakunda gukoresha amagambo. Rimwe ni hatari, kabiri ntabwo byoroshye, gatatu nta kigenda, kane byaducanze, gatanu birakabije, gatatu ni ukwihangana, karindwi ntabwo bisanzwe, umunani bya bintu birakaze, icyenda njye numiwe, dusabirane mu isengesho, 11 ndiryamiye, 12 nibereye mu rugo, 13 shaho se wakora iki, 14 Imana niyibiza, 15 aha. Akenshi na kenshi ayo magambo akoreshwa mu gihe turi mu bihe bibabaje kandi tubabaye koko. Si ngombwa yuko ari ijambo wakoresha kuri mugenzi wawe rikamushyira mu mubabaro, ahubwo haranira kuzakoresha izi jambo rikamushyira mu byishimo. Akenshi na kenshi hari byinshi tuvuga, dukora cyangwa tukareba, ugasanga bishyize abavandimwe bacu mu mubabaro. Ariko turi mu isi, tuba tugomba kuvuga amagambo twabanje gukontorora, tukumva yuko nta kibazo ari bugire kuri bagenzi bacu. Niyo mpamvu rero nawe ubwawe uzishimire kuba watera mugenzi wawe kwishima mu byo uvuga no mu byo ukora, bityo bizamwongerera iminsi yo kubaho. Murakoze, mwari muri kumwe na Habinshuti Jacques. Uno munsi twabakoreye ijambo mu buzima. Ijambo mu buzima twakozeho uno munsi, twakoze ijambo. Ijambo ni ingenzi mu buzima, kandi irinde kuvuga amagambo yakomeretsa cyangwa yahungabanya abavandimwe bawe cyangwa ahuba cyangwa ahutuye, ahubwo haranira yuko amagambo uvuga abaremamo icyizere, akabatera kwishima, maze bityo ubuzima bugakomeza bukagenda neza. Muri iki gihe turimo dufite ibibazo bikomeye, muze dushyire hamwe, dukomeze dushyigikirane kandi turebe icyaduteza imbere. Imana ikomeze ibarinde. Reka tuzasubire ubutaha, mujye handikwa comment, mwandike comment, mutubwire ijambo twazakoraho ubutaha.